Abateze amatwi Radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Ubushize twari mu bukwe bwa Shema na Batamuriza. Ibyishimo byari byose ni ukuri. Mbara ubukeye na Mugenga se ko bari baje mu birori bari bararahiye ko batazakandagiramo. Buriya bagenzwaga n'amahoro, reka ntangire mwiyumvire. Shema, amakuru y'urugo rushya se. Meza cyane kabisa. Cyane ariko. Yongeyeho ngo cyane kabisa Chantal. Ubwo se wowe wabyumvise? Hari nkawe se wavuga iki mukahe? Ntiwabonye abantu ukuntu bariraga kubera ibyishimo. Utanyibutsa Batamuriza ubwo Shema yazaga kumufata. Yari yarekanye umubiri wose kubera imbamutima. Shema. Irahera ko nawe bitabaye ibyo kwiyumanganya. Umutima wawe wumvaga umeze utuje gufata ikiganza cya Batamuriza ngo mujye gusezerana burundu nta kirogo y'ubukwe. Tubabare tubwire rwose. Natubwire rwose. Cyakora kubeshya ni bibi. Nukuri. Ibyo numvaga mu mutima sinabasha kubivuga nkoresha umuntu umwe. Keretse hari mfite nk'iminwa itanu. Kandi kuvuga n'uwivuga n'usiga n'uririmba ibintu byinshi rwose. Yego ubukwe bwari bwiza. Mbega abageni bari bakeye. Ariko mujye mumbwira. Ntambara ubukeye na Mugenge watekereje kugerageza kuduruvanganya ibintu nka biriya byiza. Bafite amabuye mu mwanya w'imitima. Biba bimeze bite? Yego. Reka tube tubihoreye uko biri kose ibyo bashatse ntibabigezeho. Ngo harira wari ushinzwe umutekano bari kumuca he? Ari kuriya muhungu agira icyusa akakivangamo n'ikinyabupfura kandi yababwiye abareba ntambe bafite mu maso basanga nta kundi babigenza bahitamo kwicara ku ntebe abahaye basigara bimyoza gusa rwose babuze uko bagira bagenda uko baje. Shashema, urubyiruko ntako rutagize ngo ubukwe bwanyu bugende neza ku murongo. Kandi byagenze neza, byaradushimishije rwose. Ibyo se nije bibwira. Ibyishimo byanyu ndabyumva rwose. Urubyiruko rwa Muhumuro na Bumanzi rwuzuzanya nk'imirya y'inanga sha. Tekereza. Ariko si urubyiruko gusa rwitanze. Abakuru se bo ku misozi yombi uragira ngo ntibitanze kakava. Ere gusibye n'intwerano nyinshi twabonye kandi mu bihe bigoye. No ku munsi w'uko abantu barashyashyanaga rwose. Ubundi ibirori babigize ibyabo. Aho twari twicaye se n'Abatamuriza uragira ngo ntitwarebaga. Twarishimye rwose. Se, uvuze Batamuriza aracyasinziriye cyangwa yifite isoni? Sugira ngo. Twaraye aho n'imiziki y'abaceza n'ibiki byose. Aya ni byagombaga kuba. Yafashe agatotsi bwenda gutya. Ariko nze mubwire di ubanza ubu rwose. Ese ubwo ntimwavugagara? Ahubwo si ubu Muhumuro na Bumanzi bose ntibakuvuga na Shema wawe? Amakuru iki se mata? Ibyo sinasindarimenyera. Ni meza. Okayisha rwose mwarakoze cyane. Twarikoreraga. Ikirenge cyabonye nimero se Madamu Shema cyangwa inkweto ziracyakurya? Abakobwa beza bose siyo baraye bashyingiwe ntibaramuka inkweto zibajyahokerwa mano. Se ko udasubiza ma? Ureke kureba hasi kandi hano ni mu rugo rwawe. Munatubwire niba hari imvura yaguye hano. None se. Ubu ngaho nayo magambo yanyu. Inkweto n'imvura mubibaze Shema. Icyakora da. Kahirwe nayo Chantal rero. Jana madamu twafashe gahunda yo kujya kuruhukira ahantu hatuje kureba Bumanzi. Byari ngombwa. Yego ko. Urumva ngo turavugira rimwe ra? None. Tuzamara igihe kitari kinini. Ubundi tubone kugaruka. Nibyo rwose. Nuko oya kana na Munyemanza aho ari muri paradiza byumve. Warampemukiye ndava ku isi ntabyibagiwe. Ariko iyo ugerageza gushyira mu gaciro mukecu. Nagira kubwiye ko kubivuga rwose byabaye nk'ibintungu igihe aho kuriraga ikiro kiriho. Byaraneze rwose numvaga bagushinyaguriye. Ubonye ngo utume ubukwe bw'abanyazi Batamuriza vuba koko. Nari nabonye uko mbuhagarika burundukana ukangenza kuriya.
ahubwo se buriya kuzimira abantu bakumva ko wapfuye byari igisubizo ahubwo cya burundu mukecuru kandi icyo dupfa ni uko ubutumva ibintu mu gihe twakagombye gutekereza nk'umutwe umwe ega nawe niwo wasobanuye rwose mukecuru ntumva rwose none se iyo utanamaze imbura gihe uvuga ko ndiho umuryango wacu urumva utari kumva ko Shema atera umwaku nk'abandi banyabumanzi bose hanyuma umuryango wa munyemanzi ugashyira hamwe ukamwanga ukaba wumva se ko iyo mwaka abantu bose bari gupfa kubitekereza koko ukabibabwira nyine ariko se urumva umaze icyo ukajya ubibacengezamo none se nawe ko ndenganya koko hari yayo hari inama twari twagenje nawe koko kana imbere y'ikibazo umuntu mukuru wese abagomba kwibwiriza icyo akwiye gukora tese gukecuru rwose niko ubu ntiwari ukwiye kuba witsa imitima kana nanjye mpangayitse uku nguku twari dukwiye kuba tubyinira ku rukoma none Shema w'umunyabumanza aratwishima hejuru uko yadukuyemo umwe akamugira umunyabumanzi nicyo kirishengura none se ko bitasubira inyuma rwose mukecuru atari wowe w'indangare koko none ngahanaheze mu nzu simbasha no guseruka nanjye nemye ngo sokoze uruhanika bitewe nawe ariko rwose mukecuru ntamuvuye uruvugo ushatse wasohoka rwose njye niko mbibona sohoka njyeheshe ariko ntabwo byamera nyine mukecuru none uzaguma mu nzu amaherezo ntuzasohokamo warabaye wo kumuhondo kubera kutabona izuba ubonye byabaye bityo nibura abanzi bakazagira ngo nuho twenda gusa nyamara mukecuru wamfana wagira ngo naraguhemukiye nyamara nibyaye byose ari we wabiteye rwose njyewe nawe kana ni ukuvuze koko ariko burya koko abantu bahinduka nk'ikirere ndabyemeye none se harabingaraga reka tuvuge ko ntawe wari wizeye mu bana bawe kumubwira umugambi wari ufite cyo kuki utabimbwiye mukecu niko kana uri yanjije bacira amarenga bakamara ibinonko niko wowe se kuki utabonye ufite intimba ngo niburunyegere umbase hari undi mwana sigaranye utari wowe ubu ntagaruriro Shema agiye gushinyikana watamuriza abanyabumanzi nabo banyishime hejuru ubuzima bwanjye bwose kugeza ngize imyaka ijana imyaka ijana nzayihanganira kuko kana Matamuri Karame ngwino ndebe ikintu kingiye muri ijisho di yo mana yewe ni igiki kamera ndebe shere kamera ndebe aho ngo sakazi ko kugutokora ndagakura hehe Wawe, mbega Shema, shamuru wambere guswanyi nishaga. Mwakara wabuza wenuzo njera kundi ya umasu, kukosuko ziti. Shamuru ichana chibiru guwosu. Uskura ringi za muratoko wawe koko. Atamuri. Karame. Na jeni jezenu mbanishi mnyumuzi mamuruzi. Shema, ndi wawe na uru wangi mnyaka yoseru guwosu. Na charu tibiyo. Angira umubere numva umudiho imitima yacu yikirimishije. Amari ko sutanga. Ubutangushashe mavutangusha bwishira. Ni meremere cyane nakumara ni sayo zuri. Abeshaura ngushashe rimba bari gusushira hasi. Ngaho umugore mwiza. Eka ngufashe yasi. Sha. Atunze uko bwacu wakeye hashize imyaka ingahera. Eka binyibutsa n'igihe cyageze nge nkumva utazigera cyangwa tube twicaranye turebana nk'uko mu rugo rwacu rwose ubwo Shema siko naraye ndose nambaye ivara ndi umubikira ubwo niyo umwe byo hambere yibukaga igihe amayira yari yahabanye aha umva saho ugagashya muri izo nzozi zanjye cyagenze bite ubwo ngo nari mu misa ngiye guhazwa mbona Padiri ni Shema sera musi mukiye nka muhobera imbere y'abantu soze zikamwica sha banda kango tukubone ruhande rwanje ndaseka uziko sezi ni mutanyu mbisi uziko nigeze gukumva useka gatatu karwa nkagira ngo ndarota rije basiye to kango ku kampobera eh cyatuje ni inkuru ndende ariko ikingenzi nuko dusanze ntangi shobora kwimura ukundi utaryarya bose amaherezo y'inzira ni mu nzu koko ese Shema ko tutakomeje gufungura amakadomo twongere duseke n'ubutumwa bw'amashyengo abantu bagiye bashyiramo ibyo nabyo reka ture dore Shema ibi yandi amacuti wawe jose yandi usari mwiki reka ture ndabona ari ishusho da njye kandebe ibyo byanditseho njye kandebe ugushaka ugushaka kw'abantu siko kw'Imana kandi Imana ntirenganya
ubusa bwerekeye kuri ndera kuri wowe kuri jyewe kuri we kuragujya numva bwerekeye kuri twe Ninde nanjye ndikubwira ndeba ari bari ndabona ari umudamu wambaye ingutiya ya rumiya uhetse n'umwana afite n'inkongoro mu kiganza ishema n'igihayima n'igihayima ni ukuri pe yawe murasetse mu nkangira umwana none aranyariye ubu se ndanyura hehe nsane Ninde undirije umwana kandi njye namuhetse mu ngobyi orijinali y'uruhu rw'isekurume y'intama urashaka kutuvuna imbavu gusa muhumure rwose imbavu zanyu ntacyo zitwara ahubwo mbifurije kugira abana nibatunga ngaho nimunshime mu makabizo ku itama rero ngende niba munye imyakabizo reka rero ngewe nk'abahe iyo simba gito nituba gito natwe giheye batamuriye mutumuye kuri gatose sinarya umwana ndeba nimubanze mumuhe nahaga nanjye ndarya tega itama ngo usome madamu shema batamuri ni wowe mperaho ntanga kabizo yo firasa tasi waganyira nda muhagize ubukwe bwiza rwose yo byandenze yawe nyiranda umva abagenzi umuntu utarishimiye ubukwe bwa batamuriza na shema n'utagira ibyishimo muri we n'ukuri rwose se ho gacwa we mbara ubukeye ntacyo yagutwaye nta kintu na gitakinshoyeho rita namuganje mwaraye murwanye se reka si ibyo kurwana navugaga njye nibyo nawe numvise umutima wari ugiye mu mutwe none se kuva shema wanjye ageze mu rwe n'ukuntu mbara ubukeye murwanyije ngo ntashake umunyamuhumuro mu muryango nk'aho hubaka inkomoko ubwo urumva nta muganje rita nawe natekereje ibindi ejo nahoze muri aho yari yicaye aho ahekenya amenyo nyiranda ku munsi w'ibirori by'umwana yabyaye wowe uracyavuga ibyo kuba yaramubyaye se ngo hari icyo bimubwiye ugira ngo bakobwa bakowe wanjye yakwamiye mu bitekerezo by'ubugome icyakora cyageze kure noneho nyiranda yewe rita nipfusa ari ipusi ivuye imuhumura ikaza ije kumukiza imbeba yayica avuga ko ari we ushaka wenda kemera imbeba zikajya zimurya inzara z'amano uzi ibyo ntunza runasa urwango ariko ninjye wabigorewemo atahagogora amenyo nkagira ngo arashyira acira utuvungu agira n'amenyo akomeye afite inshuti aho nanjye ngo inshuti mugenga abantu bizihirwa n'ibibiboshye ibishoro bwa mwicukiro rita si ubwo tumuvuga ubu araha mu nzu ugira ngo se yaharaye ubwo yasohokaga mu bukwe nkuriwe n'ivubi nageze ngo aje kugutegereza mu rugo ngo akugirire nabi ni nayo mpamvu narinyuze hano ngo numve amakuru yawe reka muheruka burya twizere ko nta kibi cyamubayeho ariko izi nkoko z'ibyivuzo bishya n'izitsinda biramera bitera niko sambwe ndebera rero mu kanya zitaratse zibyina sambwe ntirekeze isanzwe ntacyo zo muzatsi zikeneye kugira icyo zikora ku binyobwa byo mu bukwe bwa shema na batamuriza ni ukuri ariko gihana gakwaya nawe sambwe turakumva rwose tuwe reka bagira ngo iki burya ingufu ziva mu gushyira hamwe koko burya ibintu ni abantu ubukwe bwa shema na batamuriza twarabukoze burakoreka pe nanjye byaranshimishije rwose umva rero agashya ahubwo mbabwire ngira inkuru ubwo muzi ko wa mugore wa Felisi yarabyaye avuye mu bukwe nayo ni imigisha ubukwe wa Felisi babyaye umwana munini gute w'ibiribi bitanu byose atanaruhanyije rwose ni byiza rwose numva ibirori bigikomeza mwambajije izina rye se bashaka kumuhavuga izina iminsi umunani itarajira se bibaho ubu kuba babyaye bavuye mu bukwe bwa shema na batamuriza byatumye rwose yumva nta kuntu atamwita kwizera ni kwizera rwose pe naho ibyo twavuga by'ubukwe se mwabagamo mwe si ishema rikomeye kuri twabaharanira amahoro
kumwe bwa shema na batamuriza bugaratashye uvuga nabo ariko rombabwire dore ubukwe dore ubukwe ukuntu se bwitabiriwe n'abantu bavuye imihanda yose Umuna umanzi bariteranye muzatse yewe nta kidashoboka rwose inzozi zacu zihinda kuri pe bicara na kanya kangana kuri ya kandi ongeraho ngo duhujwe n'abana bacu Ubwibanze rwateguye imivugo n'indirimbo ibirori bihinda. Nyagapara binyibukije, sesurumeza. Biraya ibintu byerekanye ko bishobora ko twakwicara hamwe, tugacocana bya ibibazo byacu. Wa mugana igihano. Ukuri kukajya hagaragara rwose. Si uko se, utabera bugahabwa intebe. Biraya ibintu byayongereye kwizera mu ngufu zacu twe abaharanira amahoro rwose. Se ko tunazifite ra? Ntiwabonye se ngo abana bacu baranga kurebera mu gihangana mbara ubukeye, bashaka kuzana akavuyo. Ariko njye wanjye narumiye nuko. Barabagabo ko bakabije kugira imyumvire hasi cyane. Barabikabishije. Umuntu azikama mu nabi kugizwa ashaka kwisenyera ndoze ko ari kwisenyera. Ashaka kuzamba gatanya uko guhoya byaye. Erega abantu nka mugenga guhinduka ni hamana. Yabwize kuri rwose. Byabije ubutabera muzatsinda bavugaga ho. Abantu nka bari abashaka kurwanya inzira y'ubwumvikane. Amaherezo bagombe bazanyura imbere y'ubutabera rwose. Nibyo rwose nanjye ndabishyigikiye. Oro mozoni wanje kore kibasomba Je baba tatombya yewe Tego udatute Yeroho yanje Udatute ndasana biki Ndeka kwitindi tutitita tedo udambita ho wadaki Habwo atinde dabiki baba ikidayo Nabwo nijijisha ariko ngiyewe ndumusinzi originale data we ariko ntubyumva urukyo bumaze gucunga kwimpu zihari zoze none te wadarehe urabona se naraye habise wari wambona nishimye nke wowe njye singusimita rero kudada ku gasozi koko tedo yo uranshimisha rwose mana ngureka ngo sono Ubwo nyine wamaze gupakiza ibikoresho nsiragara nsigara nishyuza udayafite ariko tuza ariko ndangize ifaranga ni munange n'amenyo yazabu dushatse twayagura ariko sunyumvira tukibyivuga ariko iby'amenyo ntawe ubikubatike ubwo nyine nari nabuze uwo nishyuza ubundi wowe wishyuta Ishema yatsinze kugira iwe yihina mu nzu n'umugore we mama w'urugi ubwo se nari kumudaranja ngo se nta wundi wari kubaza akamuguhamagarira akakwishyuza koko ninde se ubwo rero ubuzinda yica umugi nanyo inzoga ntegereje ko soka kugeza bukeye zari ziryoshye kuri ndabibona utaka kumbwira ko byageza aho amanywa akambatema atarabyuka ubwo nyine aho naraye negamye nari nsinziriye mbona muko nshungira mu nguni y'ijisho ku rugi rufunguka nk'ishyuza agatotsi karanyiba nsinzira buru kudante bya we mana we ubwo abantu bagutaga ahubwo niduba diva tedo iyo ngo nase simba nabyumvise ubwo natabiyumva gana numwe mushize nuko ndumuga bamwe tudikubahitse wa mwatakanye di tanayo mafaranga tudera ko yuviye nyabiki ni menshi kubi tanatanye namaze kuyashyira mu mufuka w'itaburiya ehera nizire ku umushumi ngo atavamo se kudahamboka ra yababa we manyobwa we nayarima we nayarima manyobwa we Mukecu, kingura nirutaganira, kingura rwose umbwire ikibazo ufite,
ndebe niba nagufasha kugikemura iyi ntirutaganira ariko rwose wambabariye ukanyumva nk'umukuru w'umuryango koko mama niko mukecuru mbabariye umbwira impamvu yo gukomeza kwigunga bene aka kageni nigunga se ko nabuze munyemanzi nkabura n'urubyaro kuva ku mukuru kugeza ku muto mukecuru ntukavuga ibyo ngibyo kidufite mwese muri abanjye mwarabinyeretse mushyigikira mushiki wanyu mukamujugunya mu nzigo mama rwose mbabarira ndifuza kungenera umwanya urumva ukanyumva kumva ijambo rikomeye nshaka kukubwira nk'umukuru w'umuryango wa munyemanzi ijambo kisi ijambo utagize umunsi wabonaga mushiki wawe agiye butagibwa ugiye kurigira yagezeyo icyo tuzabishakira umwanya uwuhe mwanya icyo nashaka kukubwira nuko imyitwarire ufite idakwiye ari gero utagani wenyine si neza uburyo waduhangayikishije nawe ugarukiye mu muryango urikingiranye koko mundeke ntushaka no kugira uwumvugisha ibintu wabibona rutagani ibyo byose ni mwe mwabinteye umubyeyi rwose curuka ugihagaragara ndabigusabye kandi ni ukuri twiteguye kukubabarira mumbabarira si cyane nakoze ni ikihe mwambabarira nyamara utinyutse ukagaragariza rubanda ko ibyo wakoze bibabaje abantu bakoze byanashoboka ugasaba imbabazi batamuriza abure kuzinsaba ari we aba ari njye uzimusaba ariko abana mwabaye muti ariko nawe mubyeyi ugira wumve kwizima kandi ni ukuri ubikoze byaba ari uguteganyiriza umuryango ngo ngirante wanteganyiriza umuryango none se witwaye neza abantu bakongera akatugarurira icyizere cyangwa nitwaba dutegura neza ejo hazaza umuryango udashyize hamwe se ni muryango nyabaki sibyo nakubwiraga se nyine icyo nashaka kuvuga ni iki uramutse ugarutse mu muryango abantu bakabona ko imibanire yongeye kuba myiza byanyongerera amanota amanota y'iki ariko ibi ko ufite gahunda yo kuzongera kuba ku isonga rya muhumuro rutaganira wowe uko nkuzi n'uko nkubona muri iyi minsi ko nari mbigeze kuri da ute kwabwo ibibazo wateje aribyo byabaye nk'ibisinziriza ngaho ngira urwitwazo nyamara ibyo nkubwira niko biri subira ku murongo ubundi wirebere nikose nikose mama unyemereye ko uzabimfashamo tukongera tugahesha ishema mu mpumuro yacu yewe ibyo se ko byakorwa na rutaganira nari nzi erega ni we byakorwa n'uwo mbona w'uyu kuki utakinyizera rwose yewe mwizera iki byakoze birahagije ubyo ibyo nkora byose biba birimo imibare wabyumvise kandi rero nkubwire bamwe natangiye no kubigarurira buhoro buhoro uzaba unigaruriye ejo bundi mu bukwe no kuri fedo ntabwo amafaranga twabonye twibutsa ko yagenda buhedi kose none se nawe uko wabonye ko ntaho nashakishirije babadida uragira ngo mbigenze utayatana ndahiza kutadayiyahonda abagode fedo njyewe se rumba kiri meni manyo izo ngeso zinzi ho babadida fedo byose bidatoboka none te waraye wadadanye nandi ariko kutabona n'umubwira ariko sinakubwiye ko naraye mu gitaramo kwa shema ibyo byose ni ukunsurika udaho wayatire tanayo mafaranga nuko utabyumva ariko ntabigusobanuriye njye rwose ndakeka ko amafaranga yanyuze muri wa mufuka w'itaburiya wacitse ntarinze kode nk'ayo yose se ujya kwambara itaburiya atita umufuka kandi uzi kuri buda kubikamo amafaranga ute niyo ntamenye itabwira umugenzi amafaranga 200,000 biragenda cyo pe imana yanjye we ntabwo nayo mafaranga yazane manyo erega humura tuzakorera ndi andi byahita ubundi bukaba utakuduza abantu nka budiya bwa semana batamuri tuzabukuraye nayo mafaranga yazane ariko nari nabokereje inyama ziryoshye we uzi ko waziryaga wese yabazaga uwayokeje ahubwo ikibazo tugiye kubona abakiriya tubinuwe pepe ariko ubwo udadidita muri iki niyo mpamvu tugiye kubona abakiriya rwose wita kakundidita rero vuga aho wanshyiriye amafaranga cyangwa umbwire mfate icyemezo gikomeye ye ugiye kugarura ikarito mu buriri se manyo mbabarashaye ikibazo ibyo byarote ariko ntukarakare w'umurandura nzuzi manyo iyo ndakaye utajya umpombya ngo utekere rero tubizate ubu se koko mana yanjye ndabigenza ntimwuka byawe ubundi ko ari ko ufite amafaranga wajyaga kunywa kugenda naho dutava mu kanwa wumva ufite ubwenge butima ndahade nkubwire icyemezo nafate ariko manyo rwose ibintu ko ari ibishaka wakiriye inkoni nzamba koko harya muri izi mpu ntashakishirije
muri zimu nashakishirije muka byara Arewe manyambwe we ikibasumba we ngwihindurebe we ngwihindurebe ngwihindurebe we Udayabonye se Ngwihindurebe Ngwihindurebe Udayabonye cyane Udayabonye Ngwihindurebe Ngwihindurebe ko yitita matiko Nge niba bari twenda amafadanga nabe Yego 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 kuri icyo kizingo kimurebe we mana we Ikinge kete icyo Yego Ha! Ya bawe mana we. Ubutanda bana ke we. Я меня вако на Ивана я вако идем. Не каристо. Бегу мото таки до куса уе. Маньо, ни мама умба маньо. До куя куба гене йосе тука диши мира пенкос. Хирго се кутара сувера кушура ванди вама зигева танги. Atwe twaratangiye da nuko nari naje mu bukwe bwa Shema na Batamuriza ariko ndi gufura nitegura gusubirayo yo ese nawe wari uhari ko ntakubonye se aha ko hari haje abantu benshi se wari kubwirwa n'icyo abaje bose da cyokora shenge biriya birori byari byitabiriwe ahubwo hari abantu benshi bemeza ko muri muhumuro na bumanzi aribwo bwa mbere habaye ubukwe bugataha n'abantu benshi bangana kuri koko se mwakuri agatebe se mukamushyitseho mama Shema oya ntabwo nicaranye Ngira ahubwo mugenga yaba yarayanye. Yarayida ariko yazindutse yarubika agenda sinzi iyo yagiye. Ntambara ubukeye bari kumwe. Mbara ubukeye. Umva icyo nzi cyo. Yageze mu masasita z'ijoro bakiri kumwe. Njye ubwo nyine nahise njya kwiryamira. Niba bakomeje kunywa kaza kumerekeza gataha. Ibaraye hano bakaba bazindukanye bagenda. Ibyo nibyo ntazi neza rwose. Bagejeje sasita z'ijoro bakiri kumwe. Rwose ibyo nabihagararaho. Noneho nubuhoro. Nabonye amazi iminsi ibiri atarara mu rugo ngira ngo hari ikindi kibazo cyavutse ubwo hari mugenga arahazi ariko wa mubyeyi wibare bafite umujinyi nibyo nyina ababwiye nari kumuriruhiririza ubwonko busa ubukwe bwatashye byarangiye se nuko bavuga ngo iki banyutse nabi ndababisa nyine njya kwiryamira ngo uko tubanye wa mwana we ariko se mubyeyi nkamwe mwatubone izuba none imyitwarire nkiriye yabitwa ababyeyi ari imyitwarire kiko kugira naho bashaka kurogoya ibirori by'abana babo koko wahora niki se wa mwana we iyo urubyiruko rutahagoboka ngo rubabuze kujya aho abageni bari bicaye ibyari ubukwe n'ibyari kubisoko uzukuntu baraye bakubita agatoki ku kandi ngingirwa rubyiruko zabapfubirije umugambi ariko se uko wabumvise ngo bari bagambirikira ikindi se cyari iki uretse kudurumbanya gusa aha yewe nakomera gusa Harya buriya ngo nuko atashakaga ko Shema ashaka umunyamuhungu Ngiri iryo yita ngo ni ishyano yagushije Ishyano se ni irihe ko umuntu ashaka ku mutima we wamushimiye by'inkomoko byongera hiki Byawicecekera wa mwana we Inshuro zingahe se nagerageje kuganira na mbara ubukeye ngo ndebe ko yabasha gushyira mu gaciro akanzamukana nkaho mvuze ikidakwiye Nange nigeze kumumiriza mbaza data mu by'ukuri impamvu yo ngabanyamuhumuro n'impamvu atakwifatanya n'abaharanira ubwumvikane hagati y'imisozi yombi ariko yarandi gasepe ariko gisi ndatakaza ikizere uko biri koze igihe kizagera abantu babashe kuganira ntambereka bizashoboka naye ndabyemera mu mashema nese nkubaho twiga ntitwashinze club abantu baganiramo ibyo bibazo byose directeur nawe akadufasha nibyo ubu benshi mu bataravugaga rumwe kimwe n'ababyeyi babo twarabafashije ubu barabana neza da yo ntiwumva se ko mwakoze igikorwa bakuru bakwiye kubigeraho kandi muri abana Samvu ndakumva uzi kubukwe bwa Shema na Batamuriza hari buzavugwa mezi n'amezi akarangira dorobokwe dorobokwe yego kwa yawe urakavuga imyaka n'amagana ishire bwawe yakataraboneka kose namugenga na barukiye bashatse kuzana mu kidobya baramwaye rwose yaho reka nibagende bari gukora ikise mu bagaba ningana kuriya ababyeyi baragwira ese burya ndasazi arahari Mwese wiriweho gakwa. Mwiriwe mwiriwe Anastasia. Muracyabahora? Muraho cyane. Sinzi utwo nari mpugiyemo hariya mu nzu. Nibyo. Wewe ko nakubonye umukwe gwa Shema na Batamuriza Anastasia. Kuva ntarakubonye. Pe gakwa. So kubesha rwose narahageze pe. Yarahari rwose. Nari impari pe. Ariko rata. Sinahamaza akanya. Ko byari byiza warambiwe utera.
ibintu byari biryoshye kuri ya koko batashyujaye yewe gakwa so kukubeshya genda kumva narahageze mbonye abantu bamwe nabamwe baraho ngaho ntegirira ubwoba ndanyonyomba ndigendera ariko se hariya wumvaga ari nde wagohotera mbabarira samvu nta utinya ishyamba ngo atinye icyo barihuriyemo wa mugani wa samvura se urumva hari uwari kukugira nabi koko duhari ariko ceceka gakwa oya ntawe rwose ariko uzi ukuntu bene wanyu babanyamuhumuro bandebaga ikijisho uzi ko ubwo navuye mu bukwe nkasanga ari mu buriri namaze niba yarwaye atinisha abanyamuhumuro ereka Anastasia twese ntituri babi kandi nababi baragenda bahinduka buhoro buhoro nazane nka n'urubyaro rwese uretse zane nka sawuramye mu nyanja y'urwango ugira ngo babuhungu bene batangiye kugenda bashyira mu gaciro wabonye se ko rutaganira yarishimiye ko mushikiye yaranguye na shema yegura ntavuze ukuntu umuhe byashize ariho harwanyaga mu bantu babatamuriza na shema sibyo nkamubwira se ibyo ntacyo bikubwira koko wasanga ari amayeri hari ikindi kibyihishe inyuma di mbabarira rutaganira twaganiriye kenshi yewe yatangiye kugenda abona ko kubana na bose ntako bisa ntabonye ukuntu yashimiye cyane abamutaba impande zombi igihe bashakishaga umurambo wa nyina bataramenya ko akiriho banyibutse ibyarankunguzi rwose ariko buriya rero njyewe mfite gahunda kuzamugira tukaganira wegera nde saninka rwose pe ngo bitange iki nyamara ni igitekerezo kiza wagize gakora wa rwose nzamwegera wasanga umuntu amusanze akamwumva hari ukuntu yahinduka ngaho nimwo zakabaye twende nababwira iki wowe na Stasi si ibyo rwose buriya wasanga iriya myitwarire yose agaragaza ifitanye isano n'amateka mabi yaranze muhumuro na Bumanzi n'ukuri nyiraba yazana atari wese na bene wabo abanyamuhumuro ibibazo ufite birumvikana ariko nawe ugerageza kudashyira abantu mu gatebo kamwe na Stasi atazagira ukugiranye na zimwe ye baba we nabangeza hose Kwaduhaye umufu ushyushye cyane baruke wowe urashyushyira ushyushye ariko niwe ucuruka ibiho gatumaze iminsi twiroha hadi nababwiye ko yadi commande tepetiade mudisidamente mubimenye meje ngana ikimanyo ariko nuko kadusonge manyo turakwishyura dufite ntutuvebe ariko mudabona ubudiye nabiteguye neza nasidemo mutindari sededi agasenda n'ibindi bidungo byinshi mutumva utanuzi duwo mufa ibyo se nibyo bituma ushaka kuduhenda koko manyo adaga n'ibihanga tuba twabibonye twiyita kuya reka tubanze twisane yewe iby'amafaranga turabiganiraho nyuma ariko mbada bukeye nawe mugenga mbabwire nubwo mudabakiriya banjye rwose sinabahita ko abantu babagaye cyane batugahira igize manyo iriya mwitwaze mwagide ku munsi w'ubukwe bwa Semana batamuriza abantu bayibadideho byinshi iyo batureka se bakatugahira rimwe ariko kuki mwahengereye tugiye kuzana burutete akaradigwa musaka kududumbanya ibintu ariko ninde wabeshye ko twari tugiye kudurumbanya ubukwe manyo uzi ko mwana mugiye kubeshya inyama habute gatate nanjye ndadabagaye rwose badubuke ntaba koko ku munsi w'ibidade by'umwana wawe aha ndamuguhaye uzamwitwarije babadide tatantebanye na sedomba cyangwa batamudiza da nigize agahanga gato nkakarinda imitugutugu aha ndagenda n'undi mufa n'inkwere nawe byo bindi urabivuga nyuma mugiye nuko mbubase rwose nawe ndetse nari kubase ripfa wakwanga tukajya ahandi bakubese kare uzi gufata neza abakiri mwihurije mwakora hese ndi bategura umufa nk'uyu umuntu amwisarori imwaka yiyongeza none se manyo amasoro abiri ni amafaranga angahera reka mbazanire tuzabara nyuma ariko sibyo mwifuza ngaho tuzanire gira vuba rero mumenye ko ntawe ukopfa umufa gira vuba tuzaniye nta kibazo ese we hari amafaranga usigaranye mbara buke habe n'igiceri cya tanu ngo ndagifite manyaza uriya se turamukizwa n'igisha reka twivurize inzoga yewe ibindi turabyumvikanaho Imodoka se mwavuganye kuza kudutwara ryari shema ewe mu isaha imwe irabihageze sekunde winanura cyane shiri aha usa ukuntu numva naniwe niba ari uko twaraye turyamye dutinze ihangana hano tugiye mu kwezi kwa buki ndahizeye aratuma uruhuka bihagije ahubwo se ntindusigara ku rugo shiri turasiga dukinze nta kibazo inaha nta banyoni baba aha
kunuva gusigura ubwo gusa atari byiza shema yamenya ko ntawe wateganije banarabwiye gasora kaza kwa dusigarira ireke icyumweru ni kinshi inzira yonyine koko ntuhangayike nta kibazo ariko dupfa gusa kumenyesha abaturanye ko tudahari uzi ikintu cy'ambere numva nishimiye shema niki se shashiri nuko tuzabona akanyagahagije ko gutekereza ku mateka y'urukundo rwacu yewe nange biri mu byatumye numva urugendo ari ngombwa akabazo gato mbonamo gusa nuko tugiye kugenda kandi hari inshuti nyinshi zifuza kudusura ntacyo bazaba dusura cyangwa tuzabagenera umwanya tugarutse tubatumire tubashimire uburyo badufashije shano kuri birakwiriye yewe maze kubona ko koko kubana biruta byose ariko wabonye uburyo abantu badufashishije nuko nari umepe shanje natangajwe n'ukuntu abatuye mpumura na bumanzi bose wabonaga bashyize hamwe bashaka kubukwe bugenda neza byanteye kwibaza ibintu byinshi cyane si we wenyine nanjye we nari ndi mu gisharagati nareba gukunda abantu bicaranye bishimye ewe ndavuga n'ubundi mu bisanzwe nk'umuntu w'umanzi udupfa iki koko cyahise nk'ukuri buriya se ababyeyi bacu batitabiriye ibirori bihombereje iki koko aha kutavuga se ababyitabiriye bagashaka kubidurumbanya apo icy'ingenzi ni uko gahunda yabaye nk'uko yari yateganijwe ibindi ntidushaka ntitukabitindeho cyane oya batamuri kubitindeho nabyo ni ngombwa ibyo ni bimwe mu bintu bizaduha amasomo bigatuma urugo rwacu rukomera shema ibyaduhaye amasomo ni byinshi uburyo ntekereza ko amateka y'urukundo rwacu bwayo ari umusingi ukomeye w'uru rugo twubatse batamuri karame nzakubera imfura pe nzakubera umugabo ugukwiye ku buryo utazigera wicuza na rimwe mu buzima bwawe ngo uvuge ko washatse nabi shema nanjye nzakubera umugore ugukwiriye pe kandi nkwijeje ko ntazaguhemukira nk'uko twanabisezeranye Shema ni suku shaka. Useka ino nungu Shema. Zale mga teye turu tse. Sha, Melody. Karam. Kujira jese kunyu mfasu kugusu zugura. Mawurena hawe gusu zugura ni virimo. Ego, koga soe. Natajereje kumgea kuza muna ya maweza akura muli servise kujeza nume. Uzikanzu na ina tegui. Inyura nyiniri ya wale wambaye mwuku kwese. Shawari wabiriwe pe. Urakoze hari nabandi babimbwiye. Ikanzu nayo nateguye kwambara ndi muri service rero. Yo yari rurangiza. Erege ibyo wansabye burya byari bigoye. Na urabyumva ko kuvuta inshuti yawe atamuriza ya hafi. Ntakuntu bari kwemera ko seriva kuri table d'honneur nk'uko wabishakaga. Nibura babyanze ari wamvuza ubinsabira mu nama y'ubukwe. Ko nayo ntayitumiwemo. Sha, nta nyungu mfite mu kukubeshya rwose ntabyo nasabye. Cyakora wagize neza kuba waritabiriye ubutumire bwanjye ukaza. Ubukwe bwiza nka burabwari bwahuruje isi n'ijuru nta kuntu ntari kubutaha. Nta n'ukuntu ntari kwitabira ubutumire bwa kanzi ko ntacyo dupfa. Rwose. Nzi ko urukundo umuntu ashobora kuruvomera uko ashobora ariko rugatinda kumera. Ndabeshya. None se gaso. Karame Melody. N'ubu kutarampa igisubizo cy'ikibazo nakubajije. Se kuba wabajije twinshi nyibutse abasi. Narakubajije ngo hagati yanjye na Chantal ukunda nde by'ukuri. Nkunda Chantal? Ibyo kandi ni ukuri. None se. Mbwira icyo ushaka kuvuga ndakumva. Nubwo kare kose iyo uhita ubimbwira. Ariko nagira ngo urabyumva, Keretse rero n'imvugo yanjye utayimenyereye. Kuba nkubwira ko nkunda undi utari wowe ariko, ntifite umutekereza ko namvuga kuri mubi. Nase niba hari undi utisha byo bivuga iki? Melody. Kuri gusobanura biragoye. Ari ku mutima w'umuntu ukiri ku muyobora kumva ruko ibintu bigomba kumera nta no kubitindaho. Uko biri kose wo nkunda mwifuriza amahirwe aho yaba ari hose. Rero ibyo nibizahungabanya umubano wacu. Sha, usiko udasanzwe. Kubera iki? Amagambo umbwiye arimo ubupfura bwinshi. Rwose nugira umunsi mukuru cyangwa ikibazo ntuzabure kumbwira kandi nanjye nzajya nkubwira amakuru yanjye yose. Ngo yose? Ni igitangaza kuba nakwifuzaho umujyanama se. Njye mbona hari byinshi duhuza kandi nkunda kushyira mu gaciro. Ni nayo mpamvu numva nkwisanzuyeho. Ndumva dukwiriye gushima Makenga na Didier. Buri wese yakoze uko ashoboye agumana umutuzo kugeza ubwo undi yarangizaga kuvuga ikibazo kimuri ku mutima. Bagize ne? Za. Efiye, hari icyo wakongeraho? Icyo nongeraho, ubushize Didier yari inangiye kuza mu nama ya club kuganira na Makenga. Ndagira ngo atubwire nimba kuba yaje uyu munsi akavuga ikimuri ku mutima yumva yahombye cyangwa yungutse. Hmm. Sinzi uko nabivuga.
ariko mu byukuri kubishize nari naje numvaga na muntu uri munyumve uko nahirwa ubwo yadukiranuraga na makenga numvaga se nubagama nabyo reka mbivuge nushishoze urasanga ntarabogamye Didier kuko na hano muri club mwese tubafata nk'abavandimwe icyo twifuza ni ukubona mwihanganirana kandi mubana neza none Didi ndacyabaza aho uziye mu nama uyu munsi tukabumva mwembi wasanze ibintu bimeze gute ndishimye ndashimira hirwa abashije kunyumvisha ko ari ngombwa kuza mu nama kandi ndashimira Krebe yamaye umwanya kugira ngo mvuge ukuntu makenga ngoze mu jisho negereje ko makenga ndabona uzunguza umutwe sinzi Didier ihangane gato ereka twumve makenga kandi ikindi wihangane nkuko wabashye Krebe kare kose ntumuvugiramo sibyo Didi oya nange mureke mbaze ndangize nawe mu mpijambo negereje ko mutubwira hagati yanjye nawe wakoshereje undi akamusaba imbabazi makenga akansaba imbabazi ndabeshya fie ariko Didier ndagira ngo wenda nibutse imiterere y'ikibazo dufite hano ikibazo gihari nuko mutabona ibibazo kimwe ndatekereza ko tuvuze ngo yari mukuri nk'uko ubyifuza byaba ari uguhubuka hirwa nta ni kubyumvara ya fiyete aranangaje Didier rero ugerageze kubyumva ntumuseke makenga none se niyambwiye nabi nta mpamvu mva hirwa nibikomeza gutya turaza gusubira inyuma ndumva ari Didier ari na makenga buri wese yavuze uko ibibazo abibona ahasigaye nitwe nka club dukwiye kubagira inama nanjye ariko niko mbibona noneho rero makenga uradukurikira ibyo tuvuga ariko ndabakurikiye rwose impamvu mubonye nzunguza umutwe mbere y'uko fiyete avuga numvise Didier akivuga ko ari njye wamukoze mu jisho nkaho we ari umutagatifu ye mureke fiyete agira icyo avuga sabye umwanya wo kuvuga kubera ku makenga avuze asubiza icyo Didier yigeze kuvuga ibi biratwereka ko mu by'ukuri batararuhuka ku mutima nkaba ngira ngo tubasabe kongera gukoraho bwabaga bakihanganirana Fie, sinzi niba warangije Igitekerezo cyanjye namaze kukivuga nta kibazo Agize ne za Bo Mureke makenga na Didier tubaho umukoro baza kudukorera kandi nabo bikorera Urabyemera make Nta kibazo ari Didier Nago mwangira inama ngo nange Buri wese agende yishyire mu mwanya wundi Makenga yishyire mu mwanya wa Didier na Didier yishyire mu mwanya wa makenga Buri wese areba aho yaba hutaza undi Tuzahure irye ejo twumva icyavuyemo Ndaya guhahiza urugo Ndaya nayo kugura ihene Aya nayo kugura gikukuru yo gutekereza ibihanga ngo bihwane Nanjye ndebe manyo Ufite ikibazo cy'itero Ndebe kunyibagirwa ni ukuri Nawe tudi igihahwa Urumva nta mugabane wanjye bwite ugomba kuboneka mu gutera imirwa ya mafaranga manyo Uvugishije ukuri Kubera iki Ndumva nta mpamvu da Yo mbega ngo urankamira mu kitoze Nukuntu ikiraka ari njye wagiye kugitereta manyo Ibyo se bivuze iki Udataka guhemberwa koko da yuko rwawe se Oya shiri Nawe nukuri ujye ushyira mu gaciro Ikiraka cya Shema wari wakinemfaguje Ndatsimbara kugeza tukibonye None kiduhaye amafaranga itaka Reba nukuri Harya ndabingeze kubikira Uda nandi ditsitse Ubu koko urumva nakwiriye agahimbaza mwotsi manyo Ngo gati Agahimbaza mwotsi Va mudayo di Ku manyo ngo rwose ujye ushyira mu gaciro rwose Aya nayo kwitsuda gatode kuri cya kibanza Aha Aya yose Hari ubwo nyoranye nari mu masezerano twagiranye nawe se Cyangwa wibagiwe ko asize igihe tutishyura None se kugiye kumara amafaranga mu rugo kuguraho ibintu biza kugenda bite None se sedo Tugamana amafaranga atarayatu Twaye tugize amahirwe tukabona uko twikiza umwenda Cyangwa wibagize ko ndi umukidanuti di Nyamara ibyo nkubwira nibyo Si ibyo ndimo Henda ahubwo uze kuyamusiza None se Nanga kutava ku izima Oya manyo Ni ukuri gerageza kunyumva ugenere nibura umugabane w'amafaranga runaka Nk'umuntu wayakobokeye uko ubizi Ese ubundi aya yose si ayawe dusangiye nk'abagize umuryango sero Ariko manyo Uzi n'ukuntu nihanganye sinshune n'inyama n'imwe n'amazi yari yuzuye akanwa cyangwa wabonaga n'inyabya njya gucira ukagira ngo ndatwite ubundi se ubwo muri iyo nda yawe nta mwana urimo sero ubwo ni gusa ntiwongere kundidita ntaza gutera imirwi nabi reka mfate izi note ebyiri basi ugize ibyo uzadita ibihumbi icumi byose reka mana yanjye ubwo se wabikoda iki hari ikintu nabyigurira igiki sero igiki wambutanye ariko n'ubundi icyo nakenera nakigurira iwacu hano wakivuze se ninkivuga se amafaranga urayampa byose noneho reka nkugenere tuve muri ibyo di wumva se reka nkugenere ni uko tuve mu mpaka ugire n'igihe ugiye kureba agasore kandi ubyemeze uko biri yego sha urakoze impaka si ubundi nabangize iki koko
konzi kunkunda bihagije urumva ayo ndumva hagize fitira igiceri cya 50 manyo igiceri cya 50 kuko urumva semba rubuke aya mazinga yivumba ari mu musatsi wawe nkonje kunkura mu mutwe nyiranda use ni ibiki havariko cyangwa urashaka munana yego ko barubuke ni mvuvuzi zamurwa no kwishima mu musatsi n'uguru oh mbega ukuntu usa ntabwo bikubereye kutiyitaho mba nkuruga cyakore kuko umutima wanjye usa noneho wahunga dore amazi ngaho gerageza umise mu mutwe nta mpamvu yo kubusurya ubu koko abakubona bavuga kuri umugabo utaha mu rugo koko cyane amazi yawe cyazo ufite sicyo kutoka nta nibyo ufite urumva igezayo rwose ariko wacururutse ukazana umwuka mwiza mu muryango curuka se curuka dore warwanyije urukundo rw'abana rurakunanira rureke rusagara wari umugore nishakiye uvuga utyo koko subwo nimfa ntimuzabaga ikimasa mukishimana n'abanyamuhumuro ariko ntukavuga utyo mbara ubuke warankamiye sinakwishimira urupfu rwawe nawe urabizi ikibazo ngira kuri wowe gusa nuko hari aho udashyira mu kuri ukangana nta mpamvu aho ntidutekereza kimwe pe sinkatekereza kimwe nawe dore aho rigeze ariko nta mupfu winukira koko ubwo kandi wumva utekereza neza usekera abanze nk'igitambamuga none se mbara ubuke ko ari byo nkubwira ko nta mpamvu yo kurakara niyahuza inzoga kugeza aho uzarwara mu nda koko umuntu azanywa n'urukundo mu muryango wawe abo mwanzi gute koko uyu mukazana wacu batamuriza umunengaho iki mbwira koko umunsi abanyamuhumuro baje iwe bagakora inama bakwigiriye ukumva bagutaye kuwa kajwiga nibwo uzumva yewe mbara ubuke ikizantera kivuye kwa shema wanjye na batamuriza kizanyice rwose urwo rupfu ndarwemeye ndarwemeye pe kumva ibyo ubuvuga icyo nkusabye gusa ni kimwe unteze amatwi ndakumva mugabo wawe sinzigere mbona iyo ngirwa mu kazana ihimahima ngo irazi wanjye reka sigaho iyo simvugo y'umubyeyi sinkaba umubyeyi w'umunyamuhumuro aha ahubwo nabonye uturuka kwa shemeju ngira ngo wavuye kwizimusabana n'umukazana uzaba uduhekeye mu minsi iri imbere none uratekereza kumuheza nyiranda ndizera ko icyo nakubwiye ariko wagishyize mu mutwe sinzabone batamuriza arenga irembo ryanjye uranyinjira mu nzu uzajya umusanga iwe simbujije yewe mbara ubukeye mugabo wanjye niba utegereje ko nzaheza umwana mu muryango ibyo byo ntabyo uzabona ahubwo mugize impungenge nawe asugire impungenge kwashemeje wari ugiye gukora iki nizere ko utagiye guhungabanya umutuzo w'abana byaba ari ubukunguzi mfara bose kuki batubahiriza uwanjye ubwo se urashaka kuki batubahiriza uwanjye ra ndashaka kuva ko nari njyanywe no kwiyama kiriya cyohe icyohe icyohe nyine wese ushyigikiye ko biriya biradiyo byawe bitampa agaciro birara bihogera bimbuza kuguhika samvura nawe gihana ni ukuri nuko gihaye mangengwa neza naho ubundi naho ubundi iki se gihaye narababaye narababaye ariko se kutavuga narababaye babaye ariko buriya kuki mutamvugiye koko negure dizikuru y'abageni nyitahari ntayiporononsoye najomye ndeba hasi ahubwo natwe twibajije uko byakugendekeye twarategereje turaheba reka hari benshi babyibajijeho si mwe mwenyine ukuntu urakoze mu nganzo gusa ahubwo nakomeje uko bakoma naho ubundi abashaka ko nsoma disikuru warayibuze benda kujya mu mihanda ngo bigaragare ukuntu yari wakenye imishana n'abateze n'urugori se numvise ndakaye ndibaza ntiyi mishana ntangire kuri gwe hasi hanyuma ntayo nambaye si urujipe gusa ngaragaze ko mbabaye nuko ndareba ngeze aho nsanga ntaho nari kuba ntane na mugega na maruke urye se ariho wambaye si urujipe nabo baho rwose buriya rero nibajije icyo bampuye bamuze kuvuga disikuru yanjye ndakibura ni ukwihangana nta kundi none se buriya nagomba kwambara n'amaherena amahene icyo bampuye amaherena yari ampemukiye yari duhura nzamubwira gushaka gusaba imbabazi rwose koraha rwose uriya musore yari ampemukiye nako nishema n'abatamuriza ahemukiye aya natwe yaraduhemukiye rwose ahubwo buri uko biri kose wasanga ari impamvu yatumye bikora wenda abonye ko igihe cyabaye gito
cyangwa se ibindi nk'ibyo rekada nge natekereje ko ahubwo ari bya bindi by'agatoki nyine kamenyere gukomba gahora gaheta ugazaje kuvuga iki ari rwose n'ukuri n'abantu batahana imbavu zose nyine ari yatangira mu rukeye atangira mu gihego nyuma arashyekerwa nanjye mbuza kuvuga disikuru Nekereza ko ariko byagenze. Oya nako ndibeshye. Nta muntu wafata ka mugenga na barubukira z'ibigo byanjye. Ese ndi mubizi. Kereza adakikira mu gaciro. Rwose. Nuri se gihe. Ugurarekiye pe diskuri yapfu yubusa. Eko. Ibyo namwe murabizi n'ibishoboka. Sinje sindwa rwose igambiriye ukuri. Nimoze se n'imbunda yanjye. Ifubura mahoro. Ya simbaho. No, koko rwose. Uruwa mbere pe. Nidasubira ndegihanganye amashingo kacika. Guma. Nawe bya disikuru byo. Urumva ko ntareka nyine itora uruhumbu. Rwose. Bitinde bitebuke nzayibwira abageni. Nuvuga ba mamashyi bazaba bagabanutse ariko nzayivuga. Rwose. Erega bana dutuma tukaba duhari. Tukayongera. Ahubwo nazindutse njya kwa Shema nyine disikuru yanjye nyobase ni bayikesha umwaku nsanga ntabwo ari cyo icyakora nyine disikuru nayikesheje munsi y'uruki ntaza kujya kureba niba bayibonye niba tinda kuza kandi ntara ku idirishya ry'icyumba numviriza ijoro ryose menye ko bayibonye nta kuntu bayibona ntibayiganire ndumva bitoroshye ati nakoze ibishoboka byose nanatekereje ko wenda imbeba yaza kuhinyurisha nyine kugira ibarore ugira ibitekerezo igashaka nyine kuyibata nayo ikibazo cyayo ntagikemuye reka washaze rwaka ko coze nyine ubwo urupapuro rubanza rushushanyijeho ipusi narakurangije abanyarwandarushushanyije ipusi yewe atamuriye nuko nyine tuje kuruhuka nawe ubundi imodoka yaducetse bihagije atari wowe se washoshobekanye agashoferi ngo nihute Shema ariko byari ngombwa ko tuhagera kare ese kutambwiye ko twarahisemo kuruhukira hano uhora bivuga yiki sha ntako bisa sheri ntambutse hanze aratwinjira numva utunyoni turirimba numva tunyibukije byinshi naho umuyaga wavugirizaga mu mashami y'ibiti n'utubabi twahungutse turasasa boshye umuteguro no kujya kwicara mu kanya imitima ikaganira ariko reka mbanze oya batamuri banza wicare gato turuhuke iyi mvune y'imodoka dore ko nawe ushaka gukora ubutaruhuka nk'umutima araho wibeshye se sindi mutima worogosheri ariko wumvise igikuta ako kambizu ni igihano kubera igikutumaye igihano cyawe ni cyiza cyane ubutaha nongera kumpa igikuta nzaguhanisha kugufungira iminota 30 mu gituza cyanjye uzajurira nzajurira nyine usaba iki igihe kinini kurushaho jamani ugiye gusasa hari hashashe se kandi oya reka basubiremo Shema nta wundi ugomba gusasira umugabo wanjye wose tuje kuryama ikinyabwoya reka aho cyaba kimvangiye kikambiriza ikiruhuko cya buki mva se se ko ninjiye mbere bavuganye n'abakira baza kuruhukira hano mbabwiye ko tugiye kubanza kugera hano mu cyumba none ndasubireyo tuvugane kuri gahunda yacu n'uko bazajya batwitaho se batamuri ko nafunze inzu harya mu gikoni ho wahakinzera tumva nabyibuka sha nahakinze ngiye nabyibuka kuko neza no gutsikira ku kabaraza mpava ahubwo hari icyo wibagiwe se Shema karame se bite kutambwira ko nabona rwa rufunguzo ruri hakarahure kameze nk'umutima reba neza ubwo ntubuzaho rugubitse mu mifuka y'igikapu cyangwa mu gasakoshi kawe Shantaro Tekada Harurimo se Yawe ndabona ntarwo ndeba